nitwa Ndyama nzindutse Sipiriyane abenshi mwaramenye ariko ubuzima bwanjye bukomeje kumbera ingorabahizi sinzi nimba nababera ikibazo cyangwa ngomba kubabera igisubizo kurikira iki gice Imana kandi ibyo nkubwira nukuri nasemesha kweli uri umuntu w'umugabo sibyo tugende ubikurikirana harya ngo nameza ngabe ambanze 6 yose ibaze kugira ngo umuntu akubeshye ngo atwite ukwezi kwa mbere ukwa kabiri ukwa kangahe miezi 6 oya meza 6 lakini vini jamaa haki ya Mungu ure bibi yako ataki umwana mu barabara oya none se niyo yabatwite nje ubwo nari mutenda imbarabara njewe no nasema hivi ata ukimwana mu barabara ari mugenda mu muhanda nagagaragara nk'utwitaki ya Mungu nokuri kumwe nanjye ndabikeka kandi amakuru ndiyafite nose mbabara rero none sibyo situra abantu babagabo tugende uzambera umugabo tugende se mbere yo kujya kurana amafaranga cyangwa tubanze kunduce amafaranga tureta rega ni hepfo yaho ni kugira ngo mbanze mace tumanze kumenye ikibazo uko kimeze duhita usikawi lakini ni kumuona na kupita tunaendoka kuna ni kutafuta pesa uramureba duce tugenda kurana amafaranga haya twende sasa nukuri mbabara kila siku nakwambia biba siku za lao wewe ukamuone kabisa komeza uyigime noneho turebe icyo bitanga uhigima umuntu akubaza uyigima gusa kubera sanga mwana nibyariye ntabwo twita amezi 9 nkakubyara nkakuruhana ni wari kumbwira ngo ninkomeze mpigime ndi nyoko ngo ninkomeze mpigime uri kumfatanya n'iminsi ndimo kuba haragiye za Kigali niyo ye ntahandi wambwiye nibyo bituma unsuzugura ngo ninkomeze mpigime kusema mariga nagaruko mwanga ngiye nshaka kumenya wabaye ikigwera mu gitondo wikingiranye nakubaza ukanga gusubiza ugahigima hejuru amagambo ari kumbwira ngo ninkomeze mpigime ndi nyoko kusema mama wowe nasi nishimye ko ufite ikibazo kwanze kumbwira ikintu cyabaye mwera sanga wikingiranye Nose mama wambwiye ikintu cyabaye bita kunyuma kwa ubwira urabona natuze urabona mutari inkunguzi mwe urimo kwiriza y'ingona ugukiriza nta soni inkunguzi ni wani Ndyama nzindutse inkunguzi ni wowe zende inkunguzi uri inkunguzi umugabo ntaza umaze iminsurara zende inkunguzi kweli zende inkunguzi kweli bwanako ariko oya ubundi reka nkubaze ubundi ndi umwana ku buryo uzajya wirirwa umetse ngo nagiye nanjye reka nkubaze iki ngiki kije kugarika umwogo w'indahanga gisa n'ikigaramiye nzeri kirahanga kigira gite mama yangu umuntu udatinya kuba yagutuka umuntu w'umugabo uramutuka vile Ndyama usinasikia bibi yako wewe chunga sana nitabafukuza oya ubu none ahangaha sibyo ubu none ahangaha utuvuga ndashaka kumenya ukuri se kwiki bawuriza ndashaka kumenya ukuri ubu uratwite cyangwa ntabwo twite hanyuma iki ni kibyimba iki ni kibyimba ntwite hano mamaze meze ngana ngezi mitatu hapa oya meza 3 hano hapa iyinda igihe nayitereye hagomba gushira amezi angahe 6 ariko nizi saha mama yangu miezi 9 worambarira ucyo wayinteye wayinteye wowe miezi 6 ayonekana umva ndashaka kumenya uratwite ntutwite mubazi bitari ibyo uno munsi none reka nze nguhereze ukuri kwambaye ubusa Ndyama nzindo urabona atagiye kurwana reka nze nguhereze ukuri urabona atagiye kurwana rero ko namuziritse mari urabibona sukuru ushaka se nta mwana urimo mama yangu namuzana mama yana akuna tumbo akuna tumbo mari uzi ikintu kimbabaje umwana gatonya ngo atweteye avoka igisheke nkagura iki amandazi nkagura warangiza kubita vile Ndyama fukuza mutu jewe ndashaka kukwirukana ntabwo uri bundare urabisetse papa umva mubwire nundi munsi asanja kubona ukoze kuri mama ushaka abana indavuyemo abana 8 twari
twarireze turirera uwo mwana ushaka n'ugwiki uramukoresha iki ariko ni ushaka gukora muri ibeshye se ukora kuri mama ndayakuramo ibeshye umukoreho ese undi washaka umwana w'iki munsi kubita abantu twarireze turirera uraje piga watu wewe bitugana kupiga watu kabi mukoreho kabi mwana wewe kabi mama urarya kabi nta niyo muntu nanjye ntabwo mwongera ndaryama ndanasura agusurira ahubwo naga wohereza handi yawe ndaryama ndana we mama hapo sawa Njoo vile gushaka hanga hakeni Tokeni ngaruka hanga njoo chanda basimaka bende banje ngira ikintu cyanyu cyose kira hanga tosha mizigo tosha reba biranakoraga rwose kurana muteruraga agira ngo ngere muryamishe nk'ahantu ya modoka ya Indera izi mujyana we namukubite nk'igishinge ubundi ahita acubwenge ubundi atuze cyasinzire rwose ariko byaranze neza yasaza rirukankana imibare rirukankana amasazi none arahura n'abantu arabavega nabo rwose ntiwareba sura muryango we n'iki kibazo ubu nese ahubwo buriya se mama Rusaro yavuze iki yapfuye ati byagenze bite Rusaro ziko yiyahuye oya ndabizi neza oya se yakwiyahura we yaje kugura simu yapanya hano agiye kwiyahura umuntu ugiye kwiyahura kanabura ngo ngarurira naramugarure se nkani ariko yarayase yo kugaruza rero ni igomba gukomeza ko atiyahuye nase ko babuzara kubizi ko hagendaga hari imbe bazahabaga none se ahantu kwagenda ukicara ugataha uraharara utaje sasa yapagitega imibu kwaye twese bwacya yapfuye yari yahuye ni ibibazo nyine nta kundi nyine Imana imakire mu baje uramuryango we n'ibibazo pe nyine Imana mwakire mu baje nta kundi twabigenza none se wowe bita makuru yawe nanjye ndaho nyine meze neza nacyo we iyi ndaya muraziranye ndasinanye nawe waranye n'umugabo wanjye ndaya ni wowe umva we uraje witwa indaya muri iyi quartier yose ugumenyanye n'iyi ndaya mama wagiye ko kwita abana b'abandi ndaya koko ndakubeshyera sinagufatanya na Ndyama nzindutse muri hoteli ngo nde Ndyama nzindutse ngiye umfatana muri hoteli uriya musaza uretse ko naguhereje nari mfite ibindi byanzanyeyo ntabwo mba naragusharatuye ariko urebe ukuntu ngiye meze nasokana uriya musaza wawe muri hoteli umva ubwire nawe ushatse kuvuga se ko papa ari mubi we ntacyo abaye ahubwo nuko ari umusaza oya ntushirike isoni ku babyeyi banjye ngiye se napanga iki nawe uriya musaza akagakobwa kamaze abagabo bose bina wabona ari naho Ndyama nzindutse amaze iminsi wakaraya we ndamvuye mu bye ntunshinge ndani wowe umva nkubwire turi inshite ku bushuti bujyaho bugarukiye ntushirike isoni ku babyeyi banjye byanga abanyaro bushinga ashaka gushinga hirya gashinga mama yizira wabonye ndumiwe bakura mukobwa nawe ntago yoroshye banza ari indaya vugisha ukuri sindaya fakara gakobwa nakaracya koze cyo ako na mama afite amahane umva sherika nkubwire kara gakobwa Rusaro ugize kugaterana arakanyuka karagakubita kanoza kumva shadisi ya Rusaro cyakora mama Rusaro Imana mwakire mu bayo Imana mwakire ako se nakavuga ibyo byose wowe we nakazungu bigeze bimeze bite mbwira namakuru ufite uravuga bimeze bite kazungu uriya mudigi mubi oya kazungu ashaka ko atanabyara shirimo uyi we urabeshya atabyara nanjye navuga kankubwira afite undi noneho muraza mana we none afite direze hari nginde none hafite ni mwiza none afite n'amafaranga umva muremure w'igikara mbese umva bivuga ngo mbese umeze gutya ubwejo wowe nako mukagoroba utambwira kuri bugiye ni mugoroba muherekeze rero muherekeze okay nari ndaguherekeza umva cyane ikibazo twigerere gusa nabonye ari abantu ntabwo boroshye amakuru y'umugore se yananiye wewe iwe n'uno umugore we yananiye reba butike do sibikara turi kubona amashashi gusa sibaro uri kubonamo n'amakaramu byagenze bite nta mugore nawe uri uriya mugore we na se nibo baramumbesha ibibazo iki gihe ni ibibazo umugabo wawe bimeze bite umugabo waraho
umugabo wanjye araho yaragiye ntaho hari ariko urahura nihangana ameze narashize reka nkwerekereze katwite cyane wenda cyuma n'umugore nawe sinzi iyo yagiye n'ubundi yagiye tugere nyine oya gabanya ibyo bigambo byawe ntabwo bari bivyo by'amacaka ibyo bigambo niwe debra cyakino cya wakibanye nakibonye mama iki kimaze kunyirukanisha mbabura nkarura ya mara yacyo nyimaramo oya mama kireke kitakugwana mimi najitokea zangu musalo kujinywesha mandevu zangu kisha mnaanza kunitukana mimi nimefanya nini ndugu zangu nimefanya nini wajivuga ibintu mbasha kumva niba nakoze iki ngewe yewe warabanje ngingurube twe wirukanishije mu rwanda twe ngurube mutane he nazo mama ako mama iki kigabo gishiriki isoni unasemaje turi ingurube we mwanamke takupiga kireka nta buzima gihagaze umenye biri muri umudugudu nibigize muri uyu mudugudu nta muntu utakumenye umugore arimo aragenda gutaranga ahantu hose avuga ibiki ora aho ngaho wicaye muri botike se hewe arimo aragenda avuga ngo ntubyara ntutera akabariro mu cyumba nta kintu na kimwe uzi Ivona aravuga ibyo bintu umusore nkawe Ivona navuga ibyo bintu none ninde soye kazungu se soye kazungu umusore nkawe mwiza gutyo avuga ngo ntago byara ngo cyane rwose ngo fite nguruda ngo niki uragasununu nagagaragawe n'ubundi narakubwiye gukunda abakobwa b'inzobe wabiziritse wabavuyeho sajonze nkunda nina reka nkubaze ndeba unyitegereze kuva ndeba urabona koko tutaberana orohama bose wenda ituriza ibyo byihorere rwose byihorere wivunika uzanye ibigambo rero guhura no kununyigarurira yahuzo nyine urabona tutakundana oya ngere maze guhitamo nta kibazo reka nkwihorere ariko Ivona we oya uzabaze Ivona we mwihorere ariko hazira arambona nakazi kawe ndakubeshya angalia basura yake ikintu nkuziho mare nkuzi ko Marewa umusambanyi muri quartier Marewa wo guteranya abantu Marewa w'ikida kibi n'ibiguru bibi Sinilikukula wewe kumbuka pale muroji pale kwa rasta uri kuvuga ngo cyavuze ibintu twumva pale muroji mimi na wewe nakumbona sawa sasa na sawa nini nyamara umugore umenye ko umugabo yakwirukanye ukitaka anyirukana wumvise ko kumvira mu rugo ari mumvira mu Rwanda se nawe nikakuchumbikia ndugu yangu nakuchumbikira yeye nikakuchumbikia kwangu nakula kuku samaki firiti kila kitu ibintu mbashije kumva Marewa ndakwingiza ngo jye uvuga ibintu umbwira mu rurimi numva icyo numvise no kuncumbikira ifiriti kuki firiti yumvisha mbere sasa ifiriti urayumvisha ariko Jona tumbo zenu ndavuze ngo uraze wanje ibyo birari ndagucumbikira n'umwana wawe igitanda kirari murakura nyama murarya inyama inkoko amasamaki saa zingine niko na shambure yenu mimi mwenyewe Marewa reka twumvikane nibe wacumbikira ngiwe ngahangana ndyama nzindutse ataza aho ndi guturuka akajya mugezeho ntugire kibazo kuri ibyo ngibyo kubera ko mimi mwenyewe mutakuwa mnashinda mu nyumba mnalala mchana yote muzanye mwirwa mu rugo muryamya amanywa yose na ninjoro mimi mwenyewe Marewa ngeza ngenda batekera chakula mimi njo ndamapikia chakula ndakuzanira ibyo kurya mu cyumba unakula mushambule yako dada wewe unamwekea chakula mu nyumba anakula ariko limwe na limwe saa zingine wewe madamu mama unaniletea chakula mushambule yangu na saa zingine wewe dada nana niletea chakula mushambule yangu mimi Malewa kweli haki ya Mungu nafurahi kweli hakuna shida twende basi Mare nuki kibazo nikasubira kwa murugo twende yemwe aba mwiriwe muraho nta muntu nyikizara yemwe
Hey, Mama Rusaro, ni mwana mwitabye. Ego aro. Hey. Alo. Mama Rusaro. Hey, Mama. Allo. Hey. Imodoka kugenda. Allo. Hey. Hey. Allo, hello. Allo. Action! Malewa yadoama. Twagiye. Ni band scene. Action. Action. Twagiye. Action. Murime. Yego. Yenga moanya Rwanda. Yego. Munyarwanda kandi. Yego. Akabiho. Mudiye. Malewa wacu yadoama wacu. Vuga Malewa. Rusaro